Ndanguka. Pause. Mama. Bravo. Mbese. Shamsa. Shana ari mukumbi ndavuga amagere. Mbona nanjye nuko nyine nuko akazi ka hano kaba kanwaye simba ko mugeraho. Nisabye ko utari kutagisohoka. Shase nasohoka ubona akazi kaba hano bari kenshi. Imagine just live what it is. Urumwe n'indi sike wanga. Niba none ngo tusige wanga ya telefone. Ziwe ntabwo wabyumva. Umva basi umunsi mfite umushinga uzo kunsohoka. Waje kuza tukajyana. Nisabye barabyemera. Batanabyemera. Umva nabonye aramufite zamu. He ni kose. Umva kiracyo kihore gihora kinesha umutwe na umva. Nanjye hanze zihari abagabo bafite amafaranga. Umva nta makuru ufite. Sha ndumva naracikamo. None se amakuru y'umwana. Umwana wanjye ameze neza. Disi umwana rero yarakuze ducika ababyeyi babo sohoke nanjye dore mbona abacitse amasoko najya kwiririza. Ugiye kujya ngerageza uko mbishoboye. Okay. Sawa rero kandi ndi papa wagira amahane ataza kunsanga ahangaha. Ukamwerekeze ngeze ku muryango.